Updates. Ntitwari duherukanye, ariko ndagarutse. Rya, ariko abo buriya ntabwo babyumva. Iyo mvuze kwirya bagira ngo ngiye guhera ku mutwe nijyangere ku birenge. Kandi kwirya buriya hari ukwirya mu mirebere, ukareba ukirya. Mudugudu wacu arifata akavuza induru, agatera induru ntawe uyimuvugije, tukabyuka ijoro tukajya guhiga uburyo abaye. Twahajya akatubwira ngo nagira ngo munabare, yavugije induru yahereye aha yiruka. Mudugudu wiwe yawumaze amaguru, awirukamo avuza induru. Uyu muyobozi w'umudugudu nawe yiyemerera ko avuza induru nijoro, bityo ngo nk'umuyobozi ari impamvu z'umutekano, ngo aba agira ngo arebe niba haramutse hagize umuturage uterwa abandi bamutabara. Kuko muri iki gihugu uteye induru ntubone umuntu ugufasha, icyo gihe nibwo igihugu kiba gute? Kiba kiguye mu kaga. Narabikoze kugira ngo umuturage ajye gute? Atabarwe. Ni umwitozo kugira ngo ndebe ko abaturage babashe gutabara. Reka nkubwire wa mugabo, wowe niba ufite ibibazo byawe. Nta bibazo byanjye mfite. Kandi icya kabiri, ashaka nkubwire, uyu uza kuba waragize amahirwe Yahe ariko? amahirwe yo kubaho mudugudu. Oya, ntayo, ntabwo ari amahirwe. Imana yandinde ahubwo. Ukanyumvira, uramenye utaza gukora ibyaha. Ibihe byaha? Ibyo ndi kwivuga njyewe? Njyewe? Byo gushaka gusebya inzego. Ese hari uwo navuze ngo yakoze nabi? Siga bariya bakavuza nduru n'ibyo bavuze. Ubwo bizagenda gute? We reba, utekereza ngewe umbwira uti dutungure uyu nguyu, kandi aba ari umuntu w'umwafande. Shaka afande. Urashaka afande civilian w'iki? Tamagere CDS. Afande Mbaraga? Hey. Yakwanga ko kwitaba? Cyangwa retired. Urashaka retired inde? Reka buriya nta James Kabare kuba bwe. Dukomeje n'ibiri kuvugwa ku mihanda. Mu makuru y'ibyamamare, urumva dufite amakuru y'uko Christopher agiye gukora indirimbo na Noza na Chris Brown. Ariko ibyo ndumva bimaze iminsi. Gitafu nawe uti. Okay, none indi nkuru nziza itangaje kandi yanahebuje ni uko birimo biravuga ko uwo bita Gitafu agiye gukora indirimbo n'uwo bita Yago Fondat. Dufite indirimbo tugiye gukorana na Yago mu minsi iri imbere. Wowe se navuga ko urumogi rwakugiyemo, wowe ari ibimogi uba wirirwa unywa. Uyu nawe uti vuba aha baratunywesha da, nubwo mu bukwe bwa Vestina atasekaga. Sekera hagati umugore we gusa, nta gisekeje yabonye buriya. None se hari iki? None se nta mishimye? Yewe, urasekana na Vestina we bonyine. Ariko nawe bari bahagararanye inshuro nyinshi rwose ko Oya, kajya aseke bigacamo. Tuyabona amenye twebwe, ntabwo ashaka gusekera rubanda. Azasekera umugore we. Ya. Ubu arimo aramusekera. Fo. Utekereza ko ubu ngubu bimeze bite? Neza. Ukomeje gusaza abasaza b'abandi. Eh? Hari umunsi uzamukirigita gutya agapfiraho. Hano hanze hari abana bari guhohotera abasaza babamereye nabi, ariko uzabyemera umunsi wagikirigise kigaseka kigahita kigupfiraho. You going to suffer. Mu basaza wa gakobwa, reba ukuntu gasa, kamaze nako gusaza kubera kujya. Uraza kuba Hakubiwe imitsutsi yakoze ubu, ejo bundi tuzongera kubona arikurira ku mihanda. Atetwa ceceka. As we concluding, Now update nuko wikendi tuvuyemo yakozemo abana akazi sha, ndorera uwo mwana w'umukobwa. Bamwe mu bacuruzi ba farumasi mu karere ka Rubavu bagaragaje ko udukingirizo n'ibinini birinda umukobwa gusama byari bimwe mu byagurishijwe cyane muri farumasi zo mu karere ka Rubavu mu biruhuko byatanzwe na guverinoma y'u Rwanda bigasozwa na wikendi. Byari ibiruhuko by'iminsi 4 byiyongereyeho iminsi 2 y'impera z'icyumweru, byahuriranye n'ibitaramo bitandukanye byari bimaze iminsi bibera mu karere ka Rubavu. Ariko byagenze bite? Ariko byagenze bite? igira ngo Abanyarwanda bahabwa serivisi zo kuboneza urubyaro barenze miliyoni 2. Nyiraho mbona indi nkuru uti: "Ubukene bwanteye kubyara abana 100." Ubu bana bamenye ibyangombwa. Ibyangombwa se bakeneye indangamuntu n'umukobwa wanjye w'imfura ntabwo ahari. Umwana wanjye yakoze icya leta cyo ko aratsindwa, azajya muri serayi. Ngiye kumukora. Oya, nine ni nine, mba nibeshye gato, ni nine na Yego nanone. Ariko nine hari. Ihene ibyarira amezi 4. Ihene, umugore urashaka byara amezi 6 usa nk'ihene? Ihene ibyara amezi 6. Oya se, yegura muri komite ize kutubwira. Urukwavu rubyara amezi 3. Inka n'umuntu nibo babyara amezi 9 yuzuye. Ingurube se? None se Nzovu, ninde watumazeho abagore? Birakomeye. DJ Brian buriya ngo afite igikoresho ngo gikozwe muri plastique atumazeho abagore. DJ Brian kurimo kudutwara abagore, nujya no gutwara dusore wa yakamwana. Po po. Wanyweye urumogi. Ese ubundi Nzovu, wowe muzasubirana ryari? Ni ukubanza kujya kwivuza. Kwivuza iki? Kwivuza, nararozwe, twararozwe yakara. As we concluding, Tugarutse rero gato muri iyi weekend, tubwire ibintu wabonye. Nabonye umupuri. Ibyo byarumwa reka ukuntu umera. Njye niboneye umupuri pe. Iyo wirata ko wabonye ubwambure bwanyu. Sinemerutse kubona umukobwa w'i Kigali wambaye ikariso y'umweru. Uzwi hari abakobwa b'i Kigali bagenda batambaye imyenda y'imbere. Ibaze rero ukaba utambaye umwenda w'imbere, ukabyina gute, utera akaguru? Oya seka. Natoraguye na mayo, ubu mayo yo ndacyanayibitse, irimo ndumva itava, dore ngiyi. Iyo yasinze nyine ndaceceka nkamwihorera. Ugatuza? Ngatuza. Kuko uvuze wakubitwa. Buriya ngo dusaba zubaka. Umugurira soda wari watunaye, burushete wari watunaye, ukora kuri moto wari watunaye, ugurira amandazi wari watunaye. Yaraje we, araje, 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 uwo batera araje. Ubu se hano turamenya ntuzi ari nde bavuze muri Bibiliya? Yesu baramubaza bati: "Urashaka ko dutunganyiriza he aho uri burire ibya Pasika?" Arabasubiza ati: "Mujye mu murwa kwa Ntuza, mu murwa kwa Ntuza, kwa Ntuza." Arabasubiza ati: "Mujye mu murwa kwa Ntuza, kwa Ntuza, mubwire muti: 'Umwigisha aravuze ngo kwa Ntuza, uyu Ntuza.'" B'abakirisitu hari bavuga ngo bazi Bibiliya, bari hehe? Uyu Ntuza ni uwa hehe? Ntuza. Uwo mwari kumwe yari Dadi Now Update. Mwakoze kubana natwe. Subscribe, comment.